Abakurikira abamaze gukora subscribe kuri Abe Empire. Muri iki gitondo turabanza tukabasuhuza, tukabifuriza amahoro y'Imana n'umugisha w'Imana n'umucyo w'Imana umurikiye ku maso yanyu. Muri iki gitondo hagaragaye inkuru idasanzwe, aho umuhanzi bita Yampano yamaze kwerekeza mu Bubiligi, ariko hakaba hataramenyekana ese niki cyatumye agenda, kandi aho RIB yari imaze guca amarenga ivuga ko ishobora kuzamukurikira nayo nawe ishobora kuzamufunga we n'umukunzi we. Ariko abantu amakuru yamaze cyangwa amagambo yamaze gucika ururondogoro, bamwe bari kuvuga ati: "Ese koko Yampano yaba yagiye gukora iki mu Bubiligi? Ese koko yaba yacitse RIB, cyangwa haba hari imirimo yagiye gukora yerekeranye n'imirimo akora?" Ariko bamwe na bamwe baravuga ko Yampano ashobora kuba yabikoze ahubwo ari ugucika RIB, ariko umukunzi we akaba akiri mu Rwanda. Ese hari kwibazwa koko Yampano umukunzi we ashobora nawe ashobora kwerekeza mu gihugu cy'Ububiligi agasanga Yampano? Ubu ngubu inkuru ntago iramenyekana neza. Ese koko Yampano yerekeje mu Bubiligi gukora iki? Ese koko yaba acitse RIB? Amagambo cyangwa inkuru, amagambo yamaze gucika ururondogoro ku bahanzi bamwe na bamwe. Baribaza: ese koko Yampano yaba koko agiye kugaragaza koko Yampano yiwe, akaba yagiye kuyigaragariza mu Bubiligi? Ubu ngubu reka dukurikire cyangwa reka dutege amatwi cyangwa dutege amaso ibyo Yampano yaba agiye gukora mu Bubiligi, cyangwa reka dutegereze ibyo RIB izatangaza kuri Yampano, koko niba yari imutegereje cyangwa yari itegereje kumuhamagara nawe mu bugenzacyaha, agatangaza kuri videwo yari amaze iminsi ashyize hanze. Ariko n'ubu ngubu abari bakurikiranwe ku bamaze gusakaza videwo ya Yampano boho ntibaraburana, n'ubu ngubu baracyari mu rukiko. Reka dutegereze koko se bizagenda bite cyangwa bizarangira bite? Mwari cawu cawu, murakoze mwebwe mwari mukurikiye Abe Empire kandi.